abahanga mu bijyanye n'imitekerereze ndetse abahanga mu bijyanye n'imiterere bashyira mu byiciro bibiri abantu. Hari abantu bitwa introverti, hakaba n'abandi bitwa extraverti. Abo bantu rero buri muntu wese utuye kuri iyi si ashobora kwisanga muri kimwe muri ibyo byiciri, uretse ko hari bakeye bashobora kwisanga muri ibyo byiciri byombi. Ni bake cyane bashobora kwisanga muri ibyo byiciri byombi icyarimwe. Muri rusange abenshi mu isi nabisanga mu cyiciri kimwe. Ushobora kuba uri introverti cyangwa ukaba uri extraverti. Ushobora kunyohereza ka message ukambwira uti nsanze ndi introverti cyangwa nsanze ndi extraverti. Abadukurikira kuri YouTube /TV ushobora kujya muri comment ukatubwira niba uri introverti cyangwa se usanze uri extraverti. Bitewe n'ukuntu uteye ushobora kwisanga muri kimwe muri ibyo byiciri. Aba introverti rero ni abantu babacecetse cyane, badakunda kuvuga iyo bari mu bandi. Aba bantu bateye batyo bakunze guhitamo kwibera mu rugo cyangwa se bakibera mu kazi, aho kujya mu minsi mikuru cyangwa se gusura inshuti, ahubwo bakumva kuba aribo bari bonyine aribyo bibahaye amahoro. Kuba ari ku kazi wenyine, kuba ari mu rugo wenyine akumva nibyo bimuhaye amahoro kuruta kuba ari mu birori cyangwa se yagiye gusura inshuti. Bimwe mu bintu biranga rero abantu bari introverti nuko ahitamo guha umwanya abo mu muryango we, abo bakorana mu kazi ka buri munsi cyangwa se inshuti ze magara, ku buryo usanga kugira ngo introverti azatahe nk'ubukwe cyangwa ajye mu minsi mikuru ibunaka ari gake bishobora kumubaho mu buzima, ugasanga inshuro agiye mu bukwe yazibara. Iyo uvugana na introverti agutega amatwi cyane ariko akavuga make cyane. Abantu bavuga make bakumva cyane, aratekereza cyane mbere yo kugira ikintu avuga. Ni umuntu ukunda gutanga ibitekerezo bye mu nyandiko kurusha mu mvugo. Ni umuntu udakunda gukoresha telefone ahamagarana, ahubwo akayikoresha mu bijyanye no kohererezanya ubutumwa, ugasanga akoresha WhatsApp cyane kurusha guhamagara. Ntabwo akunda kurondogora, akunda kuganira ibintu bisaba gutekereza cyane. Aho kuganira avuga ku bandi bantu n'ibyabaye hirya no hino, aganira ibintu bisaba gutekereza cyane. Niyo mpamvu ba introverti benshi bakunda inzu y'ibitabo, bakunda kino kiganiro. Introverti ni umuntu ukunda kwitekerezaho cyane, ntatinya kuba wenyine, ahubwo arabikunda ko bituma aruhuka urusaku rw'abantu bavuga ibintu n'ibindi bidafite akamaro. Aba bantu rero ku ruhande rumwe ni abanyamahirwe. Introverti ahitamo kuba wenyine kugira ngo ashobore kuruhuka no kugubwa neza. Introverti abazi kwitegereza cyane, abona byinshi abandi batabona bahugiye mu kuvuga, bityo bigatuma ashobora gushyira mu gaciro akaba yanatekereza ku bintu abandi badashobora gutekerezaho. Kuko usanga abantu bari introverti bandika ibitabo cyane, cyangwa se ugasanga ni abavumbuzi bavumbuye ibintu bikomeye mu bintu byinshi byagiye bivumburwa mu isi, byagiye bivumburwa n'aba bantu aba introverti, cyangwa se bagahanga udushya dutuma isi irushaho kuba nziza kurushaho. Urugero rw'aba introverti bubatse amazina kubera ibikorwa byabo, harimo ba Abraham Lincoln, Bill Gates, Warren Buffett, Mahatma Gandhi, Albert Einstein. Ba introverti rero bagira inshuti nke cyane, ariko ubushuti bwabo bukaba bukomeye cyane kandi buzira uburyarya. Ba introverti bavamo inshuti mizi, nibo bihitiramo inshuti kandi ntabwo inshuti arizo zibahitamo. Introverti ntakunda kugira urwenya, iyo avuze ikintu nuko aba yagitekerejeho kandi ntatinda kubishyira mu bikorwa. Agira amagambo make ariko akazi, ntapfa kuvuga avugira ubusa. Muri ibi bihe rero by'imiterere y'ikoranabuhanga, mu bihe by'iterambere ry'ikoranabuhanga, ba introverti bagezweho cyane, babyaza umusaruro ikoranabuhanga kurenza abandi bantu bose. Cya gihe bamara ari bonyine babyaza umusaruro ikoranabuhanga, bashobora guhimba ibintu bishya bakabisangiza abandi bakoresheje ikoranabuhanga, bikaba byabatunga abandi bikabahindura abaherwe.
ba introvert iyo bavugana n'umuntu nta kintu na kimwe kibacika batagikoreye isuzuma risesuye. Iyo uvuganye na introvert tuba wizeye ko ibyo yakubwiye byose bifite ahantu bihurira no kuri kandi rwose aba yabitekerejeho, ndetse iyo uvugana na introvert tuba wizeye ko ibyo wamubwiye byose yabyumvise. Ba introvert ni bakunda kwishora mu bitari ngombwa, ni bakunze kugwa mu mitego y'ababeshya kuko babigengesera mbere yo gufata ibyemezo. Ba introvert bazi kugera ku cyo bashaka kandi baceshetse no mwibanga rikomeye, bazi no guhikerekezo abandi bantu. Ba introvert ni abantu bakunda ubwigenge bwo kwitekerereza, gukorera mu matsinda birabananiza. Ni ibintu bibananiza mu bwonko gukorana n'abandi bantu. Icyo gihe rero iyo introvert ari gukorana n'abandi bigabanya umusaruro w'ibikorwa bye, ariko ikintu yakoze ari wenyine kiratungana neza kikabengerera inyenyeri si yose. Abantu bose bashobora kubona ikintu introvert yakoze bakakibonamo nk'igitangaza. Iyo rero uri introvert uba uri umunyamahirwe ukomeye, ufite impano itagirwa n'abantu benshi. Uko ni ukuteye nyine, utandukanye na les extravert. Extravert ni ikinyuranyo cya introvert. Extravert uburyo bigaragaza cyane, bakoresha imbaraga cyane kurusha uko bakoresha ubwenge, mu gihe introvert akoresha ubwenge cyane kurusha imbaraga. Extravert agira amagambo menshi kurusha ibikorwa, aravuga cyane kandi buri kimwe cyose kiberekeyeho kiba kiri hanze, baba bazwi bakamenyekana cyane. Ikintu kiranga umuntu uri extravert nuko ntabwo ari umuntu utega amatwi. Ntabwo ari umuntu utega amatwi, icyo ni ikintu kimwe kibaranga kitari cyiza. Ikintu kibaranga umuntu yavuga ko kitari cyiza, ntabwo batega amatwi cyane, barahubuka rimwe na rimwe, ntabwo bajya bumvikana na introvert. Ari igitabo cy'uwitwa Carl Gustav Jung. Uyu ni umusesenguzi cyane wanasesenguye ku myitwarire y'abantu n'imiterere yabo. Asobanura ko introvert imbaraga zabo ziba imbere zigakorera imbere muri bo, amarangamutima yabo ni imbere, sentiment zabo ni imbere, hanyuma extravert bo imbaraga zabo ni inyuma, amarangamutima yabo agaragara inyuma. Iyo ababaye ahita asuka amarira, yakwishima agaseka agakwekwenuka, mu gihe introvert yanababara n'ubimenye. Ubundi adjective ivuga extravert isobanura imyitwarire y'umuntu ugaragara uko ari, wa muntu byoroshye kumenya kandi ubaho mu buzima bwuzuye. Abantu rero baramukunda kuko ntatungurana, uko agaragara ni nako abantu baba muzi, ntabwo yiyoberanya. Buri wese usanga ahuje na mugenzi we kumumenya. Iyo uri extravert ukundwa mu buryo bworoshye kubera ko kukumenya biba byoroshye. Ariko akenshi aba introvert bashobora kwitiranywa n'indyarya, ntabwo wapfa kumumenya. Imyitwarire y'aba extravert ni imyitwarire idahindagurika. Abantu bose bamuzi baba muzi uko nguko, uko umuzi usanga na bagenzi bawe uko bamuzi, mu gihe introvert bo kumumenya bigoye. Extravert nanone ku rundi ruhande ni spontane, babazi gutanga amakuru, barigaragaza cyane, icyo batekereza uhita ukibona. Niba ari umuswa uhita umumenya, niba ari umuhanga ntabwo yihishira. Introvert ni abantu bahora batekereza cyane, banariza buri kimwe cyose, kubamenya rero biragoye, icyo yakunze n'icyo yanze ntabwo bapfa kukimenya. Extravert bishimira gukorera mu matsinda y'abantu, abantu bakunda ibirori, bakunda ubukwe, amanama n'ibindi bibahuza n'abantu benshi, mu gihe introvert bo bakunda kubaho bonyine. Nyamwigenda atakaza imbaraga zabo mu gutekereza. Urukundo rw'aba extravert ni imitoma myinshi n'akarimi karyoshye, urukundo rw'aba introvert ni ibikorwa, amagambo make. Extravert binjira mu rukundo vuba, ariko introvert biratinda kugira ngo umwemeze. Extravert baravuga cyane bakumva gake, introvert barumva cyane bakavuga make. Extravert ni abantu beza
batagoye kubana nabo kuko ibyabo byose babiri ku gasozi. Urumva umuntu iyo umunzi uzibye byose kubana nawe biroroha. Guhuza nabo bisaba gukoresha ibimenyetso cyane nk'iyo muvugana kuko kubabwira biragoye ntabwo bumva vuba. Kubana nabo nanone no kwihangana. Biyo bakubwira bakoresha intoki n'ibimenyetso byinshi. Niba abantu muvugana bagukoraho buri kanya ne mpamvu introverti rimwe na rimwe mu bijyanye n'imibanire hari igihe agorwa na extraverti ariko akaba ibindi buzuzanyaho. Umuntu w'umu extraverti iyo muganira bisaba kuba wikiriza buri kanya kandi bo ntabwo bashaka gutega amatwi. Ubu ntibabasha gutega amatwi ariko baba bashaka ko uwo babwira batega amatwi. Wirinda rero kubaca mu ijambo iyo muri kuvugana. Usanga rero nta mabanga bagira, buri kamwe kose kabo kaba kazwi kari ku gasozi. Ibi rero ku ruhande rumwe bituma badatera imbere kuko iteka ryose baravuga cyane kurusha uko bakora. Rimwe na rimwe ugasanga n'imishinga bafite yakabateje imbere bayiganira n'abandi, abandi akaba ari bo igirira umumaro. Ntihari abantu se munzi babazi imishinga ariko bayivuga gusa ku magambo mu bikorwa wapi. Aba extraverti rero bakunda kuba muri abo bantu, baravuga cyane kurusha uko bakora. Kandi burya ibyemezo bizima bitanga umusaruro biterwa no gukora si ukuvuga. Burya iyo ukoze ikintu nibwo umenya n'icyemezo kizima uri bufate. Kuvuga gusa ntabwo bihagije, bigomba kujyana n'ibikorwa kugira ngo ufate ibyemezo by'iterambere. Extraverti rero yagize ikibazo abantu bose baziranye barakimenya, aravuga. Iyo ushaka kwegukana umuntu nk'uyu nguyu uramwubaha ukamuba hafi. Mu rukundo akenshi introverti ashobora guhuza na extraverti. Ariko iyo ari ba introverti gusa bahuje, rimwe na rimwe hari igihe hari imbogamizi nyinshi bahura nazo. Ntabwo bapfa guhuza cyane. Na extraverti gusa bahuje cyangwa se akaba ari bo bahura, ntabwo bapfa guhura cyane. Ntabwo guhuza byoroha. Bisaba kumwe yigomwa cyane. Nigeze kubabwira ko mu rukundo bisaba ko niba umwe avugira hejuru undi abavugira hasi, cyangwa mwese niba muvugira hejuru umwe akemera guca bugufi akajya avugira hasi. Uzarebe imodoka ebyiri iyo zigiye kubisikana ari nka nijoro, bisaba ko imwe igabanya amatara. Iyo zose zicanye amaremare ntabwo zabisikana neza, zishobora no kugongana. Ariko imwe igabanyije amatara zirabisikana, cyangwa zombi zikagabanya amatara zishobora kubisikana. Umwe rero niba akunda kuvuga undi akunda kumva, iyo bahuye bashobora kuzuzanya. Ariko mwese mukunda kuvuga, hari igihe umusaza mwese mwavuze nta n'umwe wumvise neza. Nta n'umwe wahaye agaciro ibyo mwaganiriye. Icyo gihe rero extraverti bashobora kudahuza, ariko extraverti na introverti bashobora guhuza. Iyo rero ari bamwe, iyo ari babiri bahuje bari mu cyiciro kimwe, bisaba ko umwe yigomwa akemera guhinduka kugira ngo babashe guhuza. Aba bantu rero ngo ubabona neza iyo basinze. Extraverti ni wa muntu usinda sakuza avuga amagambo menshi. Extraverti. Mu gihe introverti asinda cecetse atavuga. Niyo yavuze hari igihe yivugisha. Niba abantu basinda ukamubona mu muhanda ari kwisetsa yivugisha wenyine, ariko extraverti yo yasinze arasayinda ibintu byose akadurumbanya, ugasanga abantu bose babuze amahoro. Ushobora rero kumva ibyo bintu biranga abo bantu ukamenya icyiciro uherereyemo. Ese uri introverti cyangwa se uri extraverti? Ushobora kutubwira rwose, cyangwa se ugashyira igitekerezo cyawe kuri YouTube. Ngayo nguko rero introverti na extraverti. Ni chapitre twari byo koko muri uyu mwaka. Kwa gatatu ngerageza kuzuza ibyifuzo byanyu. Iyo hari nk'ikintu mbaje nubwo namameruka kukivugaho vuba, hari igihe nyizana mu rwego rwo kugira ngo nimwe nkorera.